hari abaduteze iminsi bavuga ngo nago ngo muzehe ngazarahira ngo nabwo ngo muzehe badutega iminsi kuri za ex kuri za he badutega iminsi none uyu munsi his excellency yamaze kurahira reka twumve ibyo yahavugiye hano yari kuri space kukitwa space ayoboye yagoyigiriye mu buyobe bwe bamuvugaho cyangwa yagiye gusenga mu masengesho gusengera asengera simba agasenga ibishushanyo komeza sanganya kusenganya bingi uyu nyarwanda inosa ibyo byose muri buze kutusobanurira byabaye maberanye na bya bintu ni imitego yateze Mise huda, huda da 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 da. Niago ponda swing swing swing. Ibizi mbiterwa nibi swing swing swing. Your life is a beautiful ting ting ting. Ibi mvuga sukubera swing swing swing. Yeah yeah. Mumutima mbite fuda. Ibyiza ufite benshi batabona. I know you better than they. Izo bakuvuga zose zanze kumfata ni sawa sawa perché bavuge ko amaye dawa dawa mon cœur nzagukunda moa moa bazavuga baza boa boa bazaim galnguberu kwiye mafan gal mfite mizio mafan gal navili nguberu kwiye My phone got no way to create. My time can't fit any CEO. My phone got no way to create. My phone got no way to create. Nuka bifate ngimitoma. Deba mumasura bibona. Imbuto zacu zizaryoha. Zizera ku giti gituhagiye. Babona tuzabari mu nzozi. Bikaba changa yeah bakavuga ko amaya marozi I never mind them girl warafashe sinakwikuramo narafashe sinarekura no ndakomeje sinarekira no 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 kugukunda uzani byamakata duhita tumukasa ibyacu byarabasize niyo baca amapanya nyine birumvikana ko nobody is gonna gaze and so na ta ta ra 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 mfite misi ya firi umubera ukwiye batsanga nkubera ukwiye mavanga mfite misi yo Kamfite mizi yonguveru kwiye. You're very normal people out there. Yari mkomi ya good bad boy shata kula believer champion. Mosta kwa nkala furio. The teacher, the preacher, conductor, vibrator. Kaboom fire. I'm Mr. Dreams. The top baddies. The top connector. The true monster. The true hustler. The humble man. The most unusual guy. The motivator. The extravaganza. A number one rapid test boy. A Mr. Energetic man. I live the life I love. And I love the life I live. I don't know if you understood that we have added another name. Another name. Sinzi niba mwamaze kumva ko twamaze gushyira irindi zina kuri amazina yacu. Yari mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion most conqueror for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. I'm Mr. Energetic man. I live the life I love and I love the life I live. The top shata number one baddest. Energetic man, big energy, energetic man, big energy. Energetic man, we back. Tumaze kugaruka. Hano mubona twicaye kuri Yago TV show. Narabaravuye. Mukagira ngo ni brag. Ndababwira ni mfite platform kandi nini kurusha izanyu. Mwanga kubyumva. Ndababwira ni rocket. Narabaravuye nge nago njya ngo gukora ibintu ntababwiye. Ndabanza nka kubwira iyo umenyereye nange mita nkumenyera iyo nyubahutse nange ndakubahuka.
kandi nababwiye ko ni gutya. Kongera nkarebamo neza neza niba roketi irimo. Kongera nkareba neza niba roketi iriye muri chemba, eh? Eh? Ubundi nkahita. Ahita ndekura roketi. Narababwiye mugira ngo ni blague. Aha, n'ubundi ndongeye mbibabwire. Aha, ntabwo ari blague. Tubarusha byinshi nuko tutabyemerana nuko tutabivuga ariko tubarusha byinshi nababwiye ni dufite platform nini kubarusha nabibabwiye umusibe ejo none mwongeye mwamenyereye nange nje kubanyuza gakondi eh mwongeye nange nje kubanyuza gakondi by the way iyi video iri dedicated kubana bo babiri bonyine ntagira abandi bantu muza kureba iyi video iri dedicated ku bantu aba babiri inyanga Rwanda ebyiri zibasiye urubyiruko rw'u Rwanda zikarubuza amahwemo zikarubuza amahoro umva inyanga Rwanda mwese mwatinye zirirwa zitukana kuri social media ariko bikitirirwa twebwe ngo nitwe dutukana zirirwa zitukana ibitutsi bibi bitutsi kubabyeyi bitutsi nyandagazi ariko bigahita byitwa ko ari twe ngo dutukana okay turaje dufite amajwi yabo tugiye kuyabumvisha nimurangiza mutubwire utukana mutubwire abatukana kuko bakina amajwi yacu cyangwa bakabereka amajwi yacu ariko twebwe ntitubumvisha amajwi yabo natwe tugiye kubumvisha amajwi yabo dumvisha amajwi yabo mwumva ibitutsi batukana hanyuma tuze kuganira mu byukuri teka ryose bagiye gutsindwa bahita babidushyiraho muze kubareba neza bahita babidushyiraho kandi aba big energy aya mashina yanyu aba big energy ngiye gufata kanumve ngiye gufata nk'iminota ibiri yo kuvugana namwe Eban, iyi ni speech yanyu yihariye. Aba big energy, iyi ni speech yanyu yihariye. Aba big energy, big energy, big energy, big energy, everywhere, everywhere in country, everywhere in diaspora, everywhere big energy. Big energy, positive energy, my brother, I'm telling you. Big energy, positive energy. Don't bring, my brother. Don't bring negative energy. We don't smoke negativity. We don't deal with the negativity or negative mindsets. We don't deal with that stupidity. We don't deal with the stupidity. Oshtegera. So. Sorry kuri aya majwi so icyo nshaka kubabwira rero ni iki mwabantu mwe iyi video nyifatiye ku munsi wo kurahira kumukuru w'igihugu cyanjye iyi video murayibona kuri uyu munsi wo kurahira kumukuru w'igihugu cyanjye nkunda cyane reka nsabe Valence kuri kamera Vale Empire uyu mugabo hita umubereka Uyu mugabo hita umubereka hanyuma uyu mugabo ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe impamvu uyu mupapa cyangwa uyu mugabo ari hano niyo mpamvu ngiye kubasobanurira uyu ni umubyeyi w'igihugu n'umubyeyi wacu uyu ni umubyeyi impamvu rero iyi foto iri hano niyo ngiye kubasobanurira buri uko mbyutse Buruko nciye hano ni murugo iwanje buruko nciye hano ndaza nkamukubitira amasari atatu buruko mbyutse mbere yuko njya ku kazi ndabanza nkagira gutya uyu ni umubyeyi wanje uyu ni umubyeyi w'igihugu
urabyumva uyu munsi rero yo yo my brothers and sisters wagwan talk to me ni wowe mubyeyi mwiza tengamara ni wowe muzehe wacu tengamara urwanda niwe warugize uca you understand umubyeyi wacu turamukunda sana his excellence Paul Kagame maximum respect I love you so much and oh my goodness I don't know how ntago mfite ubusobanuro natanga gusa I'm very happy for your inauguration yo turishimye cyane kubera ko uyu munsi ni umunsi wo gushimangira noneho kuba twaratoye tukavuga ngo igikumwe cyacu kigomba kujya kugipfunsi kandi murabiza aba big energy niwe naraburaga aba big energy so buruko mbyutse uyu mubyeyi bagomba kubanza ngamukubitira amasari atatu kamubwira ni maximum respect mubyeyi mwiza komeza tuyobore turagukunda sana urubyiruko turagukwemera sana kandi noneho urubyiruko turi tayari kugufasha hey urubyiruko rw'u Rwanda abajene mwese turi tayari kugufasha muzehe turi tayari kugufasha uyu munsi warahiye uyu munsi ibintu byose ni ku murongo ubu ngubu noneho tumaze gushimangira insinzi abataje none nabwo bazibya ariko uyu munsi habaye bitangaza ngwabihe nabwo bazibya Abi Kinshasa ntabwo bazibya ariko uyu munsi abaye bitangaza ni wowe mubyeyi mwiza yo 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 ibi ni ibyishimo nta yindi mpamvu ibi ni ibyishimo ngiye ndishimye kuba umubyeyi wacu uyu munsi yarahiye kandi uyu munsi kwa turimo tuvuga ngo yo ni muzehe wacu kijana tunakupenda sana kandi noneho urubyiruko turi tayari mbabona kuri Twitter stand up hey aba big energy mbabona nimureke dufashe uyu mubyeyi inyanga rwanda zose tuzinanize hey nimureke dufashe uyu mubyeyi inyanga rwanda zose tuzinanire tuzinanize gapona self ngiyewe mise nkomereza kuri speech ngomba guha aba big energy mwese ewanu muri abantu badanje aba big energy muri abantu badanje aba big energy kwete iyi ni minota yanyu ibiri ewanu ariko ndishimye kweri Ewan, I'm very, very happy. If I say I'm very happy, I mean it. I'm very happy. Hey, ndishimye cyane kubera ko ukuri kwatsinze ikinyoma. Reka mbabwire ukuntu ukuri kwatsinze ikinyoma. Hari abaduteze iminsi bavuga ngo nago ngo muzehe ngazarahira ngo nabwo ngo muzehe badutega iminsi kuri za ex kuri za he badutega iminsi none uyu munsi His Excellency. Yamaze kurahira ungamba biki urambwira iki wowe ko His Excellency yamaze kurahira ubu ngubu ko umubyeyi wacu tugomba kumufasha tukamushyigikira kugira ngo akomeze akomeze abananiza n'abananire twarabananiye mwe mushaka kudushyiraho uburyo tubaho no nabwo mwaduhitiramo uburyo tubaho no twebwe tugomba kwitiramo uburyo tubo kandi bwiza bwubaka igihugu ubwo nibwo buryo twese twifuza nk'urubyiruko so abajene mwese aba big energy mwese ahantu muri please abego mureke dufashe His Excellency kubaka igihugu cyacu urubyiruko mwese stand up abantu bajya kuri social media gusebya igihugu cyacu natwe dute tubamanukana tubabwiye tuti yo aho hantu murimo kuzamuka haranyerera urubyiruko abajene umuntu naza gushaka kutunyura muri humye ngo azasebye abana b'igihugu bari mu gihugu
barimo kwishakiriza imibereho, barimo gusora, barimo gutanga umusoro, barimo kugira gute bishyura umutekano bagira gute uwo muntu tumunanize. Umuntu naza kuri social media akavuga ngo naga abanyarwanda bishimye, turishimye, wowe duhituramo se kwishima, wowe suze ukuntu twishima. Wowe ukuntu twishima. No. Ejo narabwiye ati twebwe turwana yitwa gerira. Mwanga kubyumva. Ubu ndi muri umva. Rokete. Amarokete. Hari ikindi kintu nshaka gushimira aba Big Energy namaze no kubemerera. Aba Big Energy ahantu muri mwese ya speech nashakaga kubagezaho. Yihariye yanyu nashaka kubabwira ko hari request zanyu maze iminsi mbona. Ndashaka kubabwira ko request zanyu nazubashye. Request zanyu nazubashye. Nta mwana numwe nzongera kuvuga ngo mwumve ngo ndimo ndamutuka. Oya, ubu tugiye kujya tuvuga mu Kinyarwanda gitomoye. Noneho kandi noneho mu Kinyarwanda gitomoye ariko noneho kirimo ukuri kwinshi ariko gitomoye. Numvise mpangara ngo hangare aba Big Energy batarimo kuyi. Aba Big Energy mwadusabye guhagarika manga. Aba Big Energy mwadusabye guhagarika mpangara nguhangarika kandi ubundi mu muco nyarwanda abamo ikintu bita mpangara nguhangarika ariko mwadusabye kuyihagarika sibyo ubu twayihagaritse. Aba bana zaba tuganira nabo mu Kinyarwanda gitomo ariko none mutega amatwi mwumve ko dufitemo urumva. So aba Big Energy request zanyu nazibonye kandi ngomba kububaha. Aba Big Energy ngenda bubaha fo nimuzajya munsaba ati yago ibi bintu bihagarike cyangwa ibintu biveho, ibi bintu bireke, nzajya mitangira gutya. Ariko kuri ino shuro ndagira ngo mbabwire ngo mukomeze muze twirundire hamwe nabwo zino nyangarwanda zadutsinda gute. Gute uri I Kigali uri umujene wirirwa wirukanka I Kigali ushakisha ubuzima ugatanga umusoro kubyinjiye urabyumva wishyura umuriro wishyura amazi wishyura buri kimwe cyose urabyumva umuntu utari mu gihugu arimo arashaka kukwangisha abantu bari mu gihugu muri kumwe abantu muri kumwe mu gihugu murimo gufatanya kubaka igihugu umuntu uri hanze y'igihugu arimo arashaka kukwangisha abantu muri kumwe uwo muntu akunda Rwanda uwo muntu akunda Rwanda umuntu abantu bigira kare hakagere kuri social media kweri bakaza bakangiza urubyiruko bakangiza abantu bakabatinya ngo atazamvugaho ngo yiwe abantu bagatitira ngo ngo Yesu we ngo ubuse ngo namuvugaho abo bantu bafite amakuru mabi inyuma ya marido bafite amakuru mabi sana ariko nabwo abantu bashaka gutinyuka kwivuga ko ngo barabatinya cyane rero kuri ino nshuro mwateye ibuye ahantu ridaterwa kabisa mwateye ibuye ahantu ridaterwa aba Big Energy ahantu muri mwese maximum respect kandi mukomeze mwiyongere mube benshi ntabwo bano bantu bashaka kudutsinda. Bafite ikitwa ngo space kuri Twitter natwe tugiye gufungura space yitwa Big Energy. Iyo space ngiye kubabwira ibintu bizajya biyikorerwamo. Iyo space izajya birimo kubaka igihugu ntabwo izajya birimo gusenya abanyagihugu. Iyo space kuko iyo urimo gusenya abanyagihugu urimo gusenya igihugu ariko wowe mu buryo bwawe urabyumva. So uyu munsi His Excellence my role model yamaze kurahirira kutubera umukuru w'igihugu ubundi fier. I'm very proud ntewe ishema no kwitwa umunyarwanda uyobowe na His Excellence Paul Kagame ntewe ishema n'icyo kintu. Do you understand? So abantu bakaza kweri umuntu uhora inyuma ya mask kucyariko kuki mubizera abo bantu mubizera miki kweri ngewe nitwa Nyarwaya Innocent nkomoka mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Tabagwe uyu munsi mbarezwa mu mujyi wa Kigali ari nawo nkorera akazi kanjye ariko kandi nkanagakorera mu gihugu cyose nkanagakorera hanze y'igihugu uwo ni umwirondoro wanjye uyu munsi ngaba mbarezwa mu mujyi wa Kigali nagace ntuyemo nshatse nakababwira akomba muhani Kigali uyu munsi ntanga umusoro kubyinjiye hari abantu benshi
nishyurira amazu nishyurira ubukode mu mujyi wa Kigali hari abantu benshi nishyurira ubukode mu ntara hari abantu benshi ngaburira mu ntara hari abantu benshi ngaburira hani Kigali nibyo kurya hari abantu benshi ngurira umunyu n'isukari n'amavuta n'isabune ariko abo bantu nta mwirondoro wabo muzi ninde muntu z'umwirondoro wa Decate ninde muntu wowe tubwire jya muri comment wandi ku mwirondoro wa Decate wose neza nta kintu na kimwe usize inyuma mu byandike maho ngaho ninzego z'umutekano bano bantu harabo zitazi urabyumva ari inzego z'umutekano harabo zitazi ariko bakihisha inyuma ya masque bakabaza bakababwira ibintu mukabyemera ariko namwe muraborora aba big energy mutangire muhumuke aba bantu nimwe bwe muborora barapanga ama space yo kwica abanyarwanda mukayajyamo mureke kuyajyamo muhagarike kuyajyamo maze murebe ngo bariruka ayo ma space niba yahamagara kujyamo ntimuyajyemo kuko tugiye gufungura na space yitwa big energy izajya ibiramo ibitekerezo byubaka igihugu bimotiva urubyiruko bimotiva abanyagihugu wowe urazana ibintu byo gukinagaza abanyagihugu no turakwamaganye mu izina rya Yesu turakwamaganye mu izina rya Yesu ninduzi umwirondoro witwa Satan Father ninduzi umwirondoro w'umuntu witwa Dog Father ninduzi umwirondoro w'uwo muntu ko yihisha inyuma ya masque ariko kwaza akababwira ibintu mukabyemera kuki mu byemera mwebwe kuki abantu bihisha inyuma ya masque nababwiye ko iyi video iri dedicated ku bantu babiri kunyanga rwande byiri zigize akarakaje kuri social media zirirwa zica abantu zirirwa zi spreading urwango zirirwa zi spreading hate zirirwa zi iyi video iri dedicated kuri mwe urabyumva bahinduye amazina umwe yitwa Hitimana Olivier ku byangombwa ariko yise Decate arangije ashyiraho masque uwo muntu ni muntu ki uza akababwira ibintu ntimuzi niba ari umusirikare watsinzwe ku rugamba ntimuzi niba ari disaster ntimuzi niba ari umusirikare watsinzwe ku rugamba yarangiza agahita ntimuzi witwa Satan Father niba ari umusirikare watsinzwe ku rugamba ibyo byose ntimubizi yarangiza akaba uyu munsi arimo gusopanya abanyarwanda arimo arateranya abanyarwanda afite amagambo mabi ariko turaza tukabibabwira mugahita muvuga ngo tugira amagambo ngo tugira amatiku afite amagambo mabi ubuse uyu mwirondoro mwari muzi mwebwe uyu muntu mwari mumuzi nkuko nguko reka mbabaze wevu wacha witwa Dog Father cyangwa Satan Father aka kabyiniro ka vu wacha abantu mumuzi neza murakazi mwebwe nibyo yacemo nibyo yakoze uyu ni umusirikare watsinzwe ku rugamba uyu ngo witwa ngo Dog Father cyangwa Satan Father he ha uyu muntu ndaje mubabwireho gatoya ndaje mbabwire gato ya kuri uyu muntu ariko umuntu utari umunyarwanda ni gutaza guteranya abanyarwanda kwiri umuntu w'umugogwe abagogwe ahantu muri ndabubaha kuko muri abantu nkatwe ndabubaha ariko umuntu umwe nava mu bandi tugomba kumutoranyamo mu bandi abandi tukakomeza kuba respect yabo ariko umuntu tukabanza tukamubwira ngo no uyu nguyu ngo ni Satan Father n'umugogwe ariko urimo guteranya abanyarwanda munyumve neza dore nyine yabaga hano mu mbuga ngari hano irubavu urumva yabaye muri Kongo igihe kinini uyu nguyu Dog Father utajya wigaragaza wo Satan Father utajya wigaragaza Ndaje mubabwireho. Uyu yabaye escort ya Rorankunda. Biramunanira kubera ubusambo n'ubujura bwe. Biramunanira pe. Gukomeza kuba escort biranga. Hey. Zangeso ziranga biza kurangira bamutorongeje. Yaje ngo kuba noneho nyuma yaje no kuba escort wa Ntaganda
ababwiye ngo mwibuka abantu baba babwira ibyo bintu baba bavuga ngo bazi social media cyangwa ngo bari kuri social media ariko bakihisha mujye mubanza mumenye imyirondoro yabo neza baba ari abantu batsinzwe n'urugamba abantu bose bahora inyuma ya mask batajya bigaragaza ariko batanga amakuru banavuga abo bantu bose baratsinzwe ku rugamba niba mutaratsinzwe ku rugamba muze tubabone twebwe dufite umwirondoro turi hano turabahungu b'igihugu twe turakorera igihugu turimo turasavinga igihugu nubu ngubu turimo turakangura urubyiruko guhaguruka tugafasha his excellence dore ko yamaze no kurahira ubu ngubu ubu noneho se muravuga iki muravuga iki muravuga iki uwo dog father ndashaka ko tumushyiraho akadomo uyu munsi ndashaka ko tumushyiraho akadomo izo murder case barimo kuzana ni ibitabapfu babyita ibitabapfu barimo barata iby'abapfu ko murder case bro ibiganza byanjye ngibi ntibizigera apana uvuga ngo ntabwo ntibizigera kuko namenye ko icyo bibye ku isi ugisarura mbere yuko uyivaho ibiganza byanjye ngibi ntibizigera bifata amaraso y'umuntu ntibizigera ntibizigera bigambana ngo nge nicare mu nama y'abagambanyi no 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 in the name of Jesus ntabwo bizigera biba izo murder case murimo murata ibitabapfu abanyarwanda namwe mukagenda mukabyumviriza ibyo bitabapfu kweri uwo muntu nategura space muhagarike kuzijyamo eh mureke tujye muri space zubaka igihugu cyacu hari abana bashonje tugomba kugaburira hari imiryango ikennye tugomba kugeraho tukayigaburira hari abana bo ku muhanda tugomba kugeraho hari imiryango idafite mituweli tugomba kugeraho ariko ibyo ko kuki batajya baza kubyigisha kuki badakora space ngo baze bavuge ngo reka twiteranye dushakire mituweli abantu igihumbi mu mujyi wa Kigali cyangwa muri Kamonyi Karongi se n'utundi turere tw'u Rwanda kuki batajya bakora space zimeze gutyo kuki batazikora izo space bagakora space zo kuza kuvuga umuntu wikorera unatanga umusoro ku gihugu nabi hari abacuruzi dufite hano mu mujyi wa Kigali birwa bibasirwa nabo bantu bo kuri social media hari aba entrepreneurs dufite hano mu mujyi wa Kigali birwa bibasirwa nabo bantu ugasanga umuntu yinvesti yashyize amafaranga muri uno mujyi mu kitwa music industry ariko birirwa bamusebya hariya ku mbuga nkoranyambaga zabo kubera ko ngo yabimye amafaranga birirwa batanishinga izina rye hano come on mugende muri ibyo barimo gukorera abahanzi mugende mubirebe ku mbuga nkoranyambaga zabo uwo badashaka baraza bagakora spacing yo kumurangiza uwo bashaka bagakora space yo kumwogeza Mubumve ndagira ngo twumve amagambo rero y'uyu muntu witwa Stanfather mujya muvuga ko ari twe dutukana iteka ryose twebwe iyo twabaga twavuze cyangwa tutavuze n'ubundi byitwaga matiku cyangwa bikitwa ariko kuri nushuro ntabwo turashaka kubaganiriza ariko mu buryo buri bufite discipline kubera ko aba big energy bavuze ngo hangara ngo hangare tuyireke okay twayiretse ariko twagira ngo tubasobanurire iby'aba bantu bihisha inyuma y'ama maske twashaka kubasobanurira iby'izi nyangarwanda zirirwa zica imbuto zirirwa zica ingemwe z'abana b'u Rwanda zikabyita gutwika zikabyita showbiz kandi muza amateka y'ijambo gutwika cyangwa ngo hahiye koko murabizi mugende mushaka abantu bazanye iyo magambo abantu bakwirakwije ayo magambo hahiye koko twimanukire mugende mubarebe murabazi we safari aka voacha aka Stanfather erega natwe tuba dufite ibyo kuvuga ikibazo cya nyuma bamuzika rimwe mufite amakuru umwe nyine voacha ndashaka kukubwira ngo sinicheze na mimi wewe voacha kuki utajya ukora spacing ubwira abantu ko ubana n'igikecuru kuki utajya ukora spacing ubabwire ko uri umusore ukiri mu myaka 30 na wavukiye ahitwa ingungu kanahakurira
abantu batari bazi ko avukiye ingungu rwose babimenye man kujya utakora space ngo uvuge ati eh mbana n'umukecuru hano yaranzonze yaranzengereje buriya nubwo mwamwumva kora ama space ariko narakomeretse kuki izo space tagize ikora ngo abantu bagufashe bagusengere. By the way, uyu muntu afite trauma, uyu muntu witwa Stanford afite trauma ikomeye, yakuriye mu buzima bubi, nta rukundo yigize abona kugeraho we ajya ngo yifuza ko we yifuza ko abantu bamuvuga nabi. Ubu nk'ibi bintu ngo kuba turimo kuvuga gutya we ngo bimuha amahoro, murumva uwo muntu ukuntu ananiwe ubu afite amahoro ase. Ariko rero iyi ngiyi ndashaka ko iba n'agasopo ya nyuma kuri uyu muntu ndetse na mugenzi we b'inyangarwanda bose. Ni mwebwe muborora nibategura ibirori mureke kubijyamo, maze murebe ko batarangira ibyabo bitarangira. Ibyabo birarangira, bavuga ko ari twe dutukana. Hano yari ari kuri space, reka twumve ibyo yahavugiye. Hano yari ari kuri space ku kitwa space ayoboye, yago yigiriye mu buyobe bwe bamuvugaho cyangwa yagiye gusenga mu masengesho gusengera asengera agasenga ibishushanyo komeza sanganya kusenganya bingi uyu nyarwanda inosa ibyo byose muri buze kutusobanurira byabaye maberanye na bya bintu ni imitego yateze kandi ni kwanza ni ibyo by'igicucu tubiveho kuko uretse gato. Okay, mabere ya nyina ndimo ndakotinga amagambo y'uyu Stanfather ati mabere ya nyina, hanyuma mukavuga ngo nitwe dutukana. Murabyumviye muri space ye ati icyo gicucu, uwo muntu arimo kwita igicucu arimo arakorera igihugu, arimo arasavinga igihugu, n'urubyiruko ruri mu gihugu, n'urubyiruko ruri mu mujyi. Uwo muntu urimo kwita njyewe igicucu, urimo kunyita amabere ya mama, urimo kugira gute? We ari hanze y'u Rwanda, nta n'umuntu muzi, nta n'amafoto ye muzi, ariko njyewe murimo murambona question mark. Uwo muntu akunda u Rwanda cyangwa ni inyangarwanda ariko itwihishemo yerekana ko ikunda u Rwanda? Uwo muntu nawe muzi, mumudushakire muzane amafoto ye turebe, muvuge muti apostinga hano agira gute. Umuntu yambara maske ntimuzi uwo ari we, ntimuzi uko areshya, ntimuzi uko asa, ntimuzi, ariko ibintu ababwiye mukabyemera? No, aba big energy, ibyo bintu mutangire mubyange, ibyo bintu mubyange. Ntabwo uwo muntu tumuzi, kandi twebwe twemera amakuru y'ibyo tubona n'abayaduha. Mwibuke speech za His Excellency, ntabwo yagiye kuzitanga, urabyumva, azitanga atagaragara, abagaragara His Excellency. Ni nayo mpamvu urubyiruko ruri inspired nawe, twese natwe tuza kuri kamera tukagaragara mukatubona, mukamenya na turi barebare cyangwa turi bagufi, mukamenya na turi ibikara cyangwa turi inzobe, twebwe turahari tunasavinga igihugu. Abo bantu babiri bakora iki? Uwo Pussycat ndetse na Stanfather bakora iki? Bakora iki? Uwitwa ngo Pussycat, iyo tugeze mu gihe kivuga His Excellency, haposti n'imwe ye wabona, ngende mubirebe. Ubu uyu munsi His Excellency yarahiye, urebe niba hari ikintu ari posting kijyanye no kure, kandi inkuru yose irimo inkuru iri mu gihugu. Ubu ngubu tuvugana, inkuru ya mbere iri mu gihugu ni irahira ry'umukuru w'igihugu cyacu His Excellency Paul Kagame, umubyeyi wacu. Mugende murebe, sibiyita aba blogger ba mbere, sibiyita aba hot bloggers. Ntibavuga ikinyarwanda, ntimwumva ko batwica mu kinyarwanda, baza bakavuga ikinyarwanda, bakavuga hayaya, bakadutuka, bakagira gute? Murebe niba hari post uyu munsi muri bubone ivuga ku irahira ry'umukuru w'igihugu. Kubera iki? Uwo muntu akunda igihugu? Uwo muntu ninde? Yihishe mu biki masike arimo? Ni masike nyabaki? Kuki atavayo ngo tumubone abivuge, avuge n'ibyo acuruza n'ibyo akora? Uwo muntu ninde? Kuki akandagira mu gihugu akaza yihishe? Ariko nabo bazajya baza bazanywe n'inkuru mbi. Ntabwo aribyo tubifuriza, ariko bazajya baza bazanywe n'inkuru mbi, baze bihisha, bakora ibyo bakora, bongere bagende, kuko nta mahoro bashobora kugirira kuri ubu butaka, kandi birirwa babusebya. We wiri gusebya abantu bari ku butaka, barimo kubukoreraho ibikorwa biteza imbere igihugu,
wowe ukaburi iyo mu mahanga ukaburimo kwica abari mu gihugu mw'imbere ngo uri mu blogger mugende mukore unsubscribe mukore unfollow mukore hehe hose kuri abo bantu maze murebe ko badachilling nimwebwe muborora mugeza Instagram mumanuke muveho eh nimwebwe muborora imyaka myinshi uwitwa Pusscat yica music industry yo mu Rwanda mukamwihorera man mukamwihorera abahanzi barwaye turoma abahanzi bafite turoma mu mitima ngo nta muntu uje muvuga ngo yakuvuze ngo uyituzima come on wowe urinde wowe wowe urinde wirirwa wica abana bo mu Rwanda hano babanyamuziki abana babakobwa bakora umuziki birwa wirirwa basaba amafaranga abana babahanzi wirirwa basaba amafaranga inbox ngo bapostinge ngo ugire gute kandi ntuzwi wowe urinde urinde wihishe muri maske wowe ndaje mbumvisha ibitutsi bya ndaje mbasomera ibitutsi byo ngo witwa Pusscat waragiye amunga amunga iki imungu murayizi imungu iragenda ikajya mu bigori cyangwa mu bishyimbo ikajya iryaho gake imungu nuko ikora gake gake kandi yamara kwinjiramo imbere igakomeza ikaryamo imbere nubundi ugashiduka igishyimbo cyangwa ikigori gisigaye kugishishwa cy'inyuma mw'imbere byarashizemo nuko nguko imungu imera uwo nguwo abo bose ni imungu zimunga urwanda ni imungu zimunga ubukungu bw'u Rwanda ni imungu zimunga imitima y'abajene ni imungu zimunga ibitekerezo by'abajene abajene bari depressed kubera abo bantu biyita ba bloggers batagaragara abahanzi nuko badashobora kuvuga nuko badashaka kuvuga ko ngo baratinye ariko kuri no nshuro ndashaka kubakangurira bavuge aba ba blogger bigize akaraha kajya he birirwa bica abahanzi birirwa bavuga abahanzi nabe umuhanzi nyarwanda yambaye igitsi yambaye igitutsi yambaye icyasha kubera abo ba bloggers niba batagukunze niba udakoranye nabo niba utabahaya amafaranga barakora campaign bare mu space bari mu live barimo baravuga iki mugende mu mvirimo kuvugirwamo ni bitutsi gusa mukore unfollow kuma Instagram yabo mukore unfollow kuma Twitter yabo kuma X yabo noneho kugira ngo babone ko barimo gukina n'umuriro barimo gukina n'umuriro barimo gukina n'umuriro aba big energy mwese mwese kabisa iritegeko ndari bahaye kabisa eh ndishyizeho umukono mu izina rya Yesu iritegeko ndishyizeho umukono mu izina rya Yesu twebwe dutera mu izina rya Yesu ntabwo dutera mu izina ry'abantu nanubwo dutera mu izina ry'indi imana dutera mu izina rya Yesu uyu mukono ndawubahaye aba big energy mugende mukore unfollow kandi mumusigire mubasigira na message mukore unfollow ku muntu witwa Shitani Father iyo ex arimo kuvuga ngo niwe ngo hot tubarusha platforms uhagaze 190 magazi 140 na uri muramenyera magazi 600 kuri YouTube uhagaze ngira ngo nk'igihumbi cyangwa 0 iruntu natangira ibya YouTube iyo YouTube iri 1300 yafashije abanyarwanda n'uyu munsi iracyafasha abanyarwanda ariko urashaka kuza kwica yago urashaka kuza kubabaza yago kubera amagambo yawe urashaka kuza gutuma yago ba distracted nyine ngo ave ku murongo urashaka kwangiza umutima wanje n'ibitekerezo byanjye no ntabwo bikunda ntabwo bikunda abahanzi mwese mutangire mwivuganire abahanzi nimuhaguruke abahanzi nimuhaguruke bro nge I'm telling you nimudaguruka ngo ibintu mubivuge sha nta muntu uzayi bavugira kabisa muhaguruke abitwa ba Uncle Austin birirwa bicwa birirwa abitwa ba The Ben birirwa kuri social media bavuga ngo ni bamarira mugahita mubabatiza amazina ngo ni bamarira okay muri abahanga mukubatiza The Ben mubu The Ben aramutse afunguye umutima big shout out to you man big shout out to you man big shout out to you The Ben big shout out to you King big shout out to you man music mogul Rwandan music mogul big up on yourself maximum respect The Ben tiger bi nkubunga The Ben afunguye umutima akavuga nabonye ijambo ndandika kajambo ngo enough is enough come on The Ben you stand up stand up man stand up you are a tiger bro you are a big tiger stand up and speak hey mahaguruke muvuge nkubu The Ben aramutse afunguye umutima akavuga icyonzi cyo
hari abahanzi bamwe na bamwe mwahita muvaho burundu pe. I'm pretty sure. I am very sure. Ko The Ben aramutse avuze hari abahanzi mwahita muvaho burundu. Burundu ni abantu ntibazongeye no kwibuka ko banaririmbye. Kubera iki? Kubera ubugome man, kubera ishyari riri mu kitwa showbiz. Abantu bose batinye kuvuga. Eh, bwatinye kubivuga. Kanjyewe mbyivugire. Eh. Kanjyewe mbyivugire kuko njyewe ndi top shatter. Narabarabuye ndavuga ni muzamenyere. Ehe. Ehe, njyewe ndwanirirwa n'Imana, njyewe ndwanirirwa n'Imana bro. Ntabwo ndwanirirwa n'abantu. Ahubwo Imana ituma abantu. Imana ikoresha abantu bakaza kuyihagararira neza. Kuko njyewe ndwanirirwa n'Imana, I'm being honest with you. Ntabwo nkoresha abapfumu, ntabwo nkoresha imyuka mibi, ntabwo njya mu barangi, ntabwo nkoresha ifu, ntabwo nkoresha. No. Nizera Imana imwe rukumbi. Kanemera umwana wayo ari we Yesu Kristo. Nkaba ndi proud yo kuvuga ko ndi icyaremwe gishya. Nkaba ndi proud yo kuvuga ko I'm a born again guy. Nduwavutse bushya, kuvuka bushya abantu babizi barabyumva. Eh, kuvuka bushya abantu babizi barabyumva, abantu mubizi murimo murumva icyo ndimo kuvuga. Twebwe dutera mu izina rya Yesu. Abo bantu b'inyangarwanda bahora muri maske batajya bagaragara, birirwa bica ingemwe zo mu gihugu mw'imbere kandi zitanga umusoro, zikora kugira ngo zibeho, zibeshejeho, zishyura umutekano, zishyura amashanyarazi, zishyura amazi, yo zitunze imiryango, ariko abo bantu bakaba barigize abantu birirwa bica izo mbuto. Ndabahagaritse mu izina rya Yesu. Ibyanyu bigiye gusubira inyuma mu izina rya Yesu. Ibyanyu bigiye kurangira mu izina rya Yesu. Ndabatsikamira mu izina rya Yesu. Mu gihe mutarahinduka, ndabatsikamira mu izina rya Yesu. Ibyanyu bigiye kuyoyoka. Ndabitegetse ibyanyu bigiye kuyoyoka mu izina rya Yesu. Umuntu wese wiha kuvuga izina yago nabi, ibyawe birayoyoka. Ibyawe birayoyoka kandi biragenda ubireba mu izina rya Yesu. Ndakubwiye, uwafata umwanya ukajya kuri kamera cyangwa muri space cyangwa muri live, ugafata umwanya wawe ukavuga ku izina yago nabi, abamarayika bamanutse. Abamarayika bamanutse, ubu nibo bandinze noneho na ubu ni abamarayika bandinze bonyine. Urimo urabyumva? Mu izina rya Yesu, umuntu wese wiha kuvuga izina yago nabi, ibye biyoyoke mu izina rya Yesu kandi bigenda bireba. Nababwiye ko twe dutera mu izina rya Yesu, kandi ntacyo muzadukora mu izina rya Yesu. Twarabatsinze mu izina rya Yesu. You don't know who you are dealing with. Ntabwo muzi umuntu murimo gukina nawe. Narabwiye ngo munshyire hasi, nabwiye ngo mundeke. Niba mudashobora kuvuga ibyiza nakoze cyangwa n'ubu ndimo gukora, mundeke. The more you attack me, the more you lose in the name of Jesus Christ. The more you attack me, the more you lose in the name of Jesus Christ. I confess this in the name of Jesus Christ. The more you attack me, the more you lose in the name of Jesus Christ. Twigarukire kuri bano bantu. Navuze ko ino video iri dedicated kuri bo. Ibitutsi mwabyumvise by'uwitwa by'uwitwa Dog Father, ko ara ebana arazihagarariye kabisa, arazihagarariye. Hanyuma uwitwa Pussycats cyangwa se The Cats. Ndagira ngo mbasomere post ye iri ku rubuga rwa Instagram. Hanyuma bavuga ko ari twe dutukana, twumve. Bavuga ko ari twe dutukana, bavuga ko ari twe babi, bavuga ko ari twe tutanishinga amazina y'abandi, bavuga ko ari twe bashumba, bavuga ko ari twe biki. Ndashaka kubasomera amagambo yanditse kuri iyi post. Ya postinze.
Okay, ndimo ndayishaka. Ndashaka muze kumva ibitutsi hano. Bavuga ko ari twe dutukana ra. Bavuga ko ari twe dutukana, bavuga ko ari twe twa twica tuvuga nabi tugira gute. Ariko turagira ngo none tubasomere. Noneho baba byanditse mu buryo bwa abbreviation. Ariko namwe muri abantu basoma. Abantu basoma muzi gusoma. Yashyizeho post. Yanditse gutya. Ifite amagambo ameze gutya abantu mwese mu followinga mwayibonye. Yesu we ashyiraho nimiriro n'ama emoji menshi aseka kuva uyu munsi. Kuva uyu munsi Coach Gayet yerekanye ko ari umuntu w'umugabo. Tega matwi. Yesu we kuva uyu munsi Coach Gayet yerekanye ko ari umuntu w'umugabo. Coach nka businessman akoze difference yerekana rya debe birirwana. Rya mwumve rya debe birirwana. Ko mbere ya byose habanza ubwumvikane. Abo muri kubona ni abakire Mr. Muyumbu. The Ben entre parenthèses The Ben na Mr. Gael entre parenthèses Kinyusi. Arangije arandika iyi ni post ikomeje ahita ashyiraho imiriro ati sikosa very soon hanze sikosa ni indirimbo ya Element Kevin Kade ndetse na The Ben indirimbo nziza cyane ni indirimbo ariko aya makuru se ni ngoma ko nyaba ariko reka nyabahe ntacyo baba bitwaye abantu bajye bahabwa kure ni indirimbo ari ya Element kuko nge nyiza imbere ari indirimbo ya Element rero narayumvise umva ni fresh sana ni nziza cyane nziza ariko iyo element ngira ngo bamukuramo nkuko mu minsi yashize nabyumvaga hari gushya kabisa ariko tirimbo igomba gusohoka ntabwo umuziki ugomba ntabwo umuziki uvangirwa urumva abantu mufana umuziki mwe mushaka kuvangirwa cyangwa abantu mukunda umuziki ariko umuziki wo ntabwo uje uvangirwa urumva aranje arandika ati uwo ni uwitwa Pussycat cyangwa The Cat arandika ngo mu yandi makuru mubwire yambwa nsumbirigi imbesire yitabagwe mvuga ko ari twe dutukana twebwe mpangara ngo hangare Big Energy yayanze twanabyemeye ariko tugiye kujya tubasomera ibyabo n'ibyo batuvugaho mu yandi makuru mubwire yambwa nsumbirigi imbesire yitabagwe imwe ibitse umupfu n'umwicanyi munyumve neza hano twese dusoma ibyabo tubakotinge tudaciye ku ruhande imwe ibitse umupfu mwumve imwe ibitse umupfu n'umwicanyi mu nzu ngo niyiyahura ntihazagire umuntu n'umwe ibwira ko mbifitemo uruhare imbesire Interpol is aware and knowing kanyoko ndabisoma njye nabwiye ko ndimo gusoma ndimo ndasoma ikinyarwanda cyanditswe n'uyu muntu ahita avuga ati Interpol is aware and knowing kanyoko arangije aravuga ati sasa ribu namwe turabemera mukore akazi arangije umve amaze kwandika urwego rw'igihugu mwizina umve ukuntu banamenyera inzego z'igihugu bano zino nyangarwanda muzi ukuntu zimenyera inzego z'igihugu mugende mwumva witwa Dogfather ukuntu atuka ribu ukuntu amenyera ribu ukuntu agafata umuyobozi akamutuka bro agafata umuyobozi ngo akamutuka witwa ngo Stanfather Dogfather akifata agakora space agafata umuyobozi akamutuka akandagaza urwego rwari akandagaza urwego rw'ubugenzacyaha nka ribu bravo warangiza umuruka muhishira mutanamuzi mukabyemera mutanamuzi nabwe ngo namwe mubafasha kubyimba mugende mukore unfollow ahantu hose
bari izo nyangarwanda maze murebe ko zitacisha make zikongeza kavuga ati no tugiye gutangira tujye dushyiraho content nziza tugiye gutangira tuvuga uburyo mu Rwanda hari ibyiza hari abantu beza hari abakozi tugaragaza ibikorwa byiza dukorere advocacy abana babakobwa dukorere advocacy abamama dukorere advocacy abagabo ariko mugere mwumve space zabo baraza bagatana ishinga abagore abakobwa bakabica bakabagira gute bakabakura minda bakabagira bate nguyu ngo kubera ko harundi wenda mukobwa wishyuye hani Kigali akabishyura bagafata undi mukobwa bakamugirira nabi bakamwandagaza bakazana ngama foto bakagira gute bakishyura utundi twana natwe tugapostinga ibyo bintu bipfuye kugira ngo amafaranga yishyuwe ayagaruze babone ko yakoze akazi imagine guhabwa amafaranga yo kwica umuntu cyangwa se kwangiza amaranga mutima y'umuntu mu buryo bwo mu mitekereze cyangwa mu buryo bw'umutima abana mwara bamaze reka mwumve rero amaze kuvuga urwego rw'igihugu umva ikintu ahise arenza amaze kuvuga izina ati sasa ribu namwe turabemera mukora akazi ahita avuga ngo gace mwumve bino bintu arandika ngo gace ntago ndibuka vuge aranjye ashyira ngo kanyoko umve ba abantu bavuga ngo nitwe dutukana aranjye arandika ngo gace aga sindibuka vuge aranjye avuga ngo kanyoko aranjye arandika ngo murakoze iyi ni post iri kuri Instagram page y'uyu muntu iyi ni post iri kuri Instagram page ifite ibihumbi 514 murumva ko afite abantu benshi ibihumbi 514 bimukurikirana arimo aracuruza bino bintu mbasomeye yabahaye bino bintu munyumve neza arimo aracuruza ibi ngibi mbasomeye sinzi niba mwanyumvise neza nibyo arimo kugira gute nibyo arimo gucuruza hanyuma urubyiruko abakiri bato uyu muntu bakaba bamufollowinga ari benshi bakaba bamukurikirana bakaba bumva ari we mana y'ikitwa showbiz kuri social media uyu muntu se murumva tukanye cyangwa ntabwo tukanye njye mfite umubyeyi mfite papa na mama mfite ababyeyi bose ndabubaha cyane ari nayo mpamvu nanze gusoma kiriya gitutsi suko ibindi bitutsi wenda ntabisomye ariko kiriya cyose nari kugisoma kubera ko mfite umubyeyi mama wanje nkunda cyane mu mama unsengera cyane usenga cyane uzimana nayubaha nkagira na data umbyara papa ruhana mirindi data wanje umubyeyi nkunda cyane umubyeyi w'intarumikwa umubyeyi utajya utsindwa umubyeyi ukomeye bono no kumusuza cyane nsuza ababyeyi banje papa na mama suza ari mu murenge wa Tabagwe kareka Nyagatare uyu muntu arimo arantuka gutya ku babyeyi banje mfite harya ubwo nkwiye kubabara cyangwa ntabwo nkwiye kubabara babandi baza muri comment turabazi namwe babandi baza muri comment bakavuga ngo yagonga ugira amatiko kuki mutareba ko abo bantu baba bloggers bo bayafite bafite amatiko bafite ibyo barimo kunda saho bafite ibyo barimo gukora mukabona ibyanjye namwe murabambari babo turabazi nandubwo tujya tunabatindaho turabazi rwose ntimugire ikibazo mujye mushyiramo comment imbi zose mushaka twamaze kubamenya reka mbahe reka let me guarantee you guys comment imbi zose mwakwandika ibyo mwavuga kuri njyewe ibyo mwavuga ko abo bantu ntacyo bitwaye kubera ko twamaze kumenya abo muri bo ntimugire ikibazo rero nimugira ikibazo twarabamenye niba utari mu big energy uwuri we turakuzi nta kindi ukaba utari mu big energy ubwo uwuri we turakuzi aha so aba big energy mwese nimuzajya mubona izo comment izo ngizo nimukabateho n'umwanya twamaze kubamenya bari bo turabazi uyu muntu yitwa yise the cat kuri Instagram ariko yitwa Hitimana Olivier arabizi ko yavuye mu Rwanda uko yageze iyari
arabizi ko nta buzima bw'igihugu na bumwe ajyabamo uretse ubwo kuvuga abenegihugu nabi mwumva ubuzima bwonyine ahanagaragarira agaragara mu kuvuga igihugu nabi n'abantu bari mu gihugu kuko niba arimo kuvuga Gayer uyu munsi akaba arimo kuvuga Gayer nabi ejo akazaba arimo kuvuga The Ben nabi ejo akazaba arimo kuvuga Bruce Melody nabi ejo akazaba arimo kuvuga Yago nabi ejo akazaba arimo kuvuga Ndera ejo akazaba arimo kuvuga Ndera akazaba arimo nko kuvuga uwe muntu wundira wenda social mula abo bantu bose arimo kuvuga bari Kigali uwitwa Gael ari muri business yikitwa Kigali Universe tunamushimire cyane tunashimire Gael ku ruhare rwarimo kugira muri music industry ibyo yaba arimo bindi wenda bitari sawa mwumva cyangwa bababwira ariko hari ikintu yakoze kuko uko byamera kose ari amafaranga yashoye muri music industry menshi kandi so ibyo bintu byo tuba tugomba kubimushimira eh ariko nawe areka ibintu byo kugira udutimu nyine no gushaka ku ngo kuyobora oya ntago bikunda kuko abantu iyo bakora ikintu kimwe barakora cyane ntabwo habamo ngo abayobozi ngo babyo ngo biwumva ari bo bayobora ibintu byose sibyo abo bantu bose rero uwo muntu ashaka kuba yavugaho nabi mu bihe bitandukanye bari I Kigali bose banafite business banatanga umusoro hari n'abantu hari imiryango batunze abo bantu hari umuryango The Ben atunze hari umuryango runaka atunze hari umuryango abo bantu bose bafite imiryango batunze ariko abo bantu bambaye maske baraza bakabasebya bagasebya abo bantu mbabwiye bitewe wenda n'uwabishyuye bitewe n'uwabagize gute bitewe n'uwababwiye ati noneho ngiye wenda mfite menshi kubarusha munkorera ibinkorera ibi abo bantu bafite imiryango batunze ibi bintu byitwa showbiz rero turimo abo bantu nibahura muri bikomere byinshi bazabivamo nibabivamo hari abantu benshi bazabura akazi muri showbiz cyangwa se mu miryango imwe n'imwe babura akazi uyu munsi tugiye kureba abakozi Gael afite hano muri Kigali ahemba ni benshi uyu munsi tugiye kureba abakozi The Ben afite hano muri Kigali ni benshi uyu munsi tugiye kureba abakozi runaka afite tugiye kureba abantu bashamikiye kuri abo bantu bashobora bafatirwa igihe cyo gusebywa nuwo witwa umublogger witwa umublogger ngo wa mbere mu gihugu utakirimo aba big energy mugende mukore unfollow kugira ngo uyu muntu aciringe nicyo kintu cyonyine nicyo gihana kwiriye kugira ngo abone ko twegwe turabene igihugu tunari mu gihugu tunasaving igihugu akabari hanze y'igihugu akabari inyangarwanda akaba atajye yifatanya n'igihugu mu buzima ejo bundi turi muri campaign yo kwamamaza His Excellency yarari hehe yarari mu biki ya postingaga ibiki mugende murebe ibintu ya postingaga uwo nguwo pussy cat ariko akaza akababwira ibintu mukabyemera mugende mujye kuri Instagram acururizaho ibitutsi acururizaho amarangamutima y'abanyarwanda by'umwihariko kwica urubyiruko mugende mukore unfollow sha nabona birimo kumanuka I'm telling you nabona birimo kumanuka nibwo ari bumenye icyo bita big energy icyari cyo nibwo ari bumenye icyo bita gutera wishingikirije umwami Yesu cyo bivuze mu izina rya Yesu ndabitegetse abo bantu baraje bayoyoke mu izina rya Yesu kandi uzabibonesha amaso yawe n'abantu bagukurikira bose bagiye kubibona mugiye nimukore unfollow kuri Instagram zizo nyangabirama zizo nyangarwanda niryo umva iyi niyo gasopo ya nyuma iyi niyo gasopo ya nyuma muhawe muhagarike kwica urubyiruko muhagarike kwica ibitekerezo by'urubyiruko bari Kigali urubyiruko ruri Kigali n'ahandi ruri tuko buri umunyarwanda urumva urimo guhatana ushaka kuba uri mu Bufaransa urimo guhatana uru rubyiruko ariko wareba ibintu biri kuri social media ukavuga se bikoko nibyo kuberako wowe urimo uracuruza ibintu bibi ku bantu benshi ufite matiku umacuruza ibintu bibi urimo urangisha abanyarwanda igihugu kuberako nuramuka wowe utanishinze izina ryanjye abantu bakemera ibyo babwira bazanyanga niba anyanga hari abantu bazabigenderamo nafashaga naye nzahita mvuga ni okay bigenze gutya kuko mwese mwavuga ko ngo cano ninge wayikuyeho ngo ndiriza ngo ngira marira ngo ngira gute ejo bundi urwego rw'ubugenza cyaha RIB buta muri yombi murabibona turamubabarira imyaka ibiri yagombaga gufunga imyaka ibiri ibyo byose turabitorera turavuga ngo reka tumubabarire you understand iyi ni gasopo ya nyuma ku muntu witwa Pussycat na Doggy Father cyangwa Shitani Father muhagarike
muhagarike izo spaces zanyu turazihagarika mu izina rya Yesu. Izo spaces zivugirwamo ibibi turazihagarika mu izina rya Yesu. Ayo malive ya Instagram avugirwamo ibibi turayahagarika mu izina rya Yesu. Ajya buri abantu bayitabira mu izina rya Yesu. Biyoyoke mubibona nababwiye ngo umuntu wese wataka izina yagwa karivuga nabi bye birayoyoka mu izina rya Yesu. Biratangira gushira bireba. Eh. Njewe nsoreje aha nababwiye ko ino video iri dedicated kunyanga birama ebyiri, kunyanga Rwanda ebyiri. Uwitwa Pussycat n'uwitwa Safari aka Vwacha cyangwa se Dogfather. Wabanje mama wawe wamwitayeho, wamwitayeho ukamugirira neza, abavandimwe bawe ni ukabitaho ukabagirira neza, ukareka kuza uzana wigisha urubyiruko ibibi gusa kuri X. No, muhagarike ibyo bintu. Iyi ni gasopo ya nyuma. Uko mukomeza kugenda mwataka izina yago, ibyanyu biratangira kuyoyoka mubibona. Ubu namaze kubihanura, namaze kubitegeka mu izina rya Yesu, kandi mpagaze mu kwizera cyane kabisa mu izina rya Yesu. Reka dusoreza ha aba Big Energy Maximum Respect. Aya ma video muyasharinge ku mbuga nkoranyambaga. Ibi ni ibitutsi byabo twabumvishije, ni ibitutsi byabo dutuka ku babyeyi bacu, ariko twebwe ntago turi nkabo, ntago turi batwe ku babyeyi, ahubwo turabwira ngo nimuze twubake igihugu cyacu cyitwa Rwanda. Niba mutari inyanga Rwanda, iyo ryariyo jambo ryanjye rya nyuma. Hasta la vista, I love you so much. Big energy, boom fire.